kuwasubiza amaso inyuma ukibaza ni ryari Rayon Sports atwaye ibyo bikombe bibiri cyarimwe shampiyona n'igikombe cy'amahoro. Tumeze neza n'ubwo atari neza cyane ijana ku ijana ku bwa defete iruka muri weekend nkuko wabivuze ku ruhande ndiho ruhande magarari rw'abafana mu by'ukuri ntabwo ari inkuru nziza ntabwo ari amakuru meza ariko nyine urugamba ruba ari urugamba kuko shampiyona ni kurse amakipe ni 16 yose aba arwanira igikombe na nubwo yose abatari ku rwego rwo gutwara igikombe ariko abarwanira igikombe. So Rayon Sports nk'ikipe nkuru ibirwanira kurwana igikombe iyo bigeze ku munota wa nyuma nka kuriya cyangwa se muri kurse y'umunsi wa nyuma ukabona itangiye gutakaza ntabwo aba ari amakuru meza. Ariko ku ruhande rw'ubuyobozi yaba ku rwego rw'abafana ku mbaraga gushimira cyane ku mbaraga abafana dushyiramo cyane cyane za fan clubs ndetse n'abafana bose muri rusange kuba kugerageza kuba hafi ikipe kuko murabizi ekipe ya Rayon Sports ni ekipe itunzwe n'abafana nibo banyirayo nibo bayitaho umunsi ku wundi ubuzima bwa buri munsi. So no gukomeza kwiba hafi kuko nta yindi option ihari kuko turacyari mu rugamba rw'igikombe cya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro. Nubwo mu mibare wenda muri shampiyona bisa nkaho bigoye ekipe ya mbere turusha amanota 5 asigaye imikino 2 amanota 6 biragoye ariko ni ukureba dukenera ibikombe bibiri tukagira amakuru meza y'ikipe mu gikombe cy'amahoro yuko turi muri kimwe cya kabiri nibura muri kuruse ko tukiri muri urugo rugamba rwo kubona nibura twashaka igikombe kimwe mu bikinirwa hano mu Rwanda. Mu mibare birashoboka nubwo muri reality y'umupira w'amaguru ekipe ikurusha amanota 5 isigaje amanota ngira ngo ni nk'abiri gusa kugira ngo itware igikombe ngira ngo ekipe ya mbere Kiyovu ifite diferanse y'amanota 5 kuri Reyo bivuze ngo nibura kugira ngo itware igikombe cya shampiyona kuri Reyo ni ukuba nibura ibonye nibura andi manota 2 cyangwa 3 twe tugatsinda imikino yose mu mibare uba wumva yuko bishoboka gusa kuri reality y'umupira tuzi na forme wenda adversaire Kiyovu ariho ndetse na penalty kuducaho ubu ngubu kuko buraturusha amanota agera muri abiri kurusa isa nkaho muri champion igoye ariyo mpamvu navuga nti kiri kabayeho wenda kuzubara kwabo tugatsinda imikino yacu wenda hanyuma hagati yabo ko ari babiri hakaba hari uko nabo batakaza iyo mikino cyane ko kivugiye gukina Sunrise ni umukino ukomeye kuko Sunrise ntabwo iri kalifiye kuguma mu cyiciro cya mbere ndiba zifite amanota 31 vuba gutakaza birashoboka abafana iyo biyaramanse bakira amanota ku mutoza bakira amanota ku bakinnyi bakira amanota ku buyobozi nka board iyo mwicaye mu bifata gute mu biganira hiki Rayon Sports ni ikipe y'abafana kwira amanota nuko batishimye kutishima rero biterwa n'ibintu impamvu nyinshi cyane cyane zivaria n'iriya musaruro tubona kuri tapi vert kuri gutakaza kuri amukino n'uburakari kandi kuko ntago wabuze umuntu kurakara kubera yuko aba yumva kuri we yakoze ibishoboka byose kuza kugura itike akareba umukino rimwe na rimwe mu minsi yashize match yarangiraga tukabasaba kugira uko bitanga kugira ngo dushimire abakinnyi kuko ekipe ya Rayon Sports ni ekipe ishingiye ku mikoro kandi aturuka ku bafana. So iyo umuntu akora ibye nka kuriya aba yumva gutakaza ntago aba yishimye gusa bagomba kumenya reality y'umupira no gutsinda cyangwa gutsindwa binabaho rimwe na rimwe nibyo twari muri kurse y'ibikombe bibiri ariko wasubiza amaso inyuma ukibaza ni ryari Rayon Sports atwaye ibyo bikombe bibiri cyarimwe shampiyona n'igikombe cy'amahoro. Gake cyane mu Rwanda bibaho uko ikipe ishobora gutwara ibikombe bibiri cyarimwe usanga kenshi tubigabagabana. So byari byiza n'inyota nkeka ko n'ubuyobozi simbuvuge ariko byari byiza kuri bo kuba yagerageza kuba yatwara ibyo bikombe byombi byashoboka ni inzira nziza kuko Rayon Sports iranabikumbira binyotewe. So ku bafana rero kwiramanta bigomba kumvikana kubera yuko ni ekipe y'abafana ntago imyitwarire yabo yaba nk'imyitwarire ya polisi cyangwa se ya AS Kigali kuko bo bafite uko izo ekipe ziba zifite uko ziba zidatunzwe n'abafana. So icyo umuntu yakora ni ukubahumuriza birashoboka imyitwarire nk'iri yibaho nta ekipe itari yageze ngira ngo fazare yagiye kurangira ama ekipe tumaze gutakaza amanota agera muri 19 abandi baradusize cyane bishoboka gukora comeback ukageraho ikipe kurusha amanota 2
nabwo babimenye yuko na amaboko yabo nuko barashyizemo imbaraga niba bidakunze bagomba kwihangana tukajyana mu byiza tukajyana no mu bibi kubera yuko nubundi reyuni ikipe y'abafana uko byagenda kose ntago bari buze kuyitererana ahubwo nicyo gihe cyo kugira ngo tuyibe hafi turebe ko n'igikombe cy'amahoro dushyiremo imbaraga nk'izo twashyiragamo muri shampiyona ahubwo twikubeho kuko ahoho bigeze biradusaba imbaraga zitari nyinshi cyane kuruta izo twabasabye muri uyu mwaka turabasaba nko gushyiraho akadomo kuri ya nyuguti ya i twese turababaye twarababaye ariko byararangira ifuke dutekereza imbere kugira ngo turebe ko n'igikombe cy'amahoro tutaza kukivamo niba mbyumvise neza abafana bashobora gusiba mu mutwe noneho ibyo kuvuga ngo shampiyona bakavuga bati dushyigikire muri era yacu tujye ku gikombe cy'amahoro igikombe cy'amahoro kuko nabivuze muri reality mu mibare birashoboka ko cyo bishobora gutakaza iyo mikino ibijyanye n'imbaraga ya ekipe bazakina afite ndetse n'intego za ya ekipe kuko sana yazi nishaka kumanuka Rutsiro nari nishaka kumanuka birashoboka ko yayitsindwa wenda ape nari ishobora kuba yatakaza umukino birashoboka ariko imibare myinshi igiye kureba ubona no kuba hafi ekipe cyane cyane tugashyira imbaraga nyinshi cyane uko mbyumva muri iki gikombe cya shampiyona muri iki gikombe cy'amahoro pardon kubera yuko bisa nkaho tugeze kimwe cya kabiri n'inzira yoroshye birasaba bwa bufatanye bw'abareyo za mbaraga z'abareyo kuko nta na rimwe uzabona Rayon Sports itwara igikombe hatabaye imbaraga hatabaye ubufatanye bw'abafana bw'abakunzi bose muri rusange habaho ekipe ubuyobozi ndetse n'abafana so biradusaba kuba hamwe kugira ngo nibura turebe yuko dushobora gutwara kino gikombe cy'amahoro iyo mibare yayo muri shampiyona n'ubundi bisa nkaho mu mikino nk'itanu yashize ntabwo twari turi mu mibare njyamo n'urujya no kureba na federasiyo uburyo rero yakoze imikino yacu twasanga nkaho turi ku ruhande kubwo amakosa bakoze twiruturuva twongeye kugaruka muri kurse so birashoboka nabo bashobora gukora andi makosa tukongera tukagaruka nubwo probability yabyo ikubiye gake niko twabivuga muri ya terme y'uburyo ikubiye gake tubane cyane cyane mudushyigikira aho tugeze no kuba turi ku mwanya wa gatatu ni kurusi y'ishampiyona byagaragaye yuko yari ikomeye irakomeye ni kurusi ikomeye ujya kureba uyu munsi wa none ekipi imaze kugaragara ko izamanuka n'imwe harabura amanota atandatu andi ma ekipi yose aracyari muri kurusi ekipi itwara igikombe cya shampiyona ubu ngubu kurusi yari amakipe atatu haburaga imikino itatu ibyo byose nibigaragaza yuko nibura shampiyona isa nk'aho yari kurusi ndende ikomeye yagoranye kuri buri ruhande navuga ko umusaruro w'abakunzi ba Rayon Sports icya mbere cy'u Rayon Sports ni ekipi abafana nibo banyirayo nibo bayimenye umunsi ku wundi kubiriho rero ni ukubera ko bahari hari icyo bakoze gifatika tunabashimire cyane kuko umusaruro uyu mwaka ntabwo ndavuga wenda kuri za fan clubs cyangwa se n'abafana bose muri rusange ugiye kureba ntabwo byari bibi ntabwo byari bibi bijyanye n'uko ekipi imeze ndetse n'uko buriya iyo Rayon Sports itsinda umusaruro uzamuka cyane kurushaho bivuze ngo rero twatangiye dutsinda uribuka ko twatangiye dutsinda imikino itandatu ya mbere bivuze ngo byarazamutse ngira ngo ni intambwe yadufashije kugira ngo nibura uyu munsi wa none no kuba ekipe aho igeze ihari ibasha no kwitabira imikino ni ukubera ko abafana hari icyo bakoze navuga ko rero muri rusange ntabwo umusaruro wari mubi nta nubwo ari mubi kugeza ubu ngubu gusa uko mubizi kugira ngo ubashe gusoza sezo cyangwa se kugira umusaruro ubona nk'igikombe bisaba imbaraga nyinshi umuntu yashimira abafana muri rusange ariko nanone anabasaba gukomeza kuba hafi ikipe tukongeraho kugira ngo tubashe kurangiza sezo byaba bibabaje kuba hari intambwe twateye yo gutanga umusanzu umwe n'umwe ubwo ndavuga ku batangaza contribution buri kwezi nkavuga kandi no ku bafana basanzwe bagura amatike ndetse n'abatangaza prime mu ntara hirya no hino batabashije kureba umukino byaba bibabaje ibyo byose barabikoze hanyuma bikarangira twese ku munota wa nyuma tutabonye uwo musaruro kandi ariwo twifuzaga birasaba imbaraga nyinshi kugira ngo dutware igikombe cy'amahoro birasaba bwa bufatanye bw'abareyo guhuza imbaraga hagati y'ubuyobozi abakinnyi ndetse n'abafana n'ubundi turi hamwe ariko biradusaba kongera ari nacyo nsaba buri mukunzi wa Rayon Sports aho ari ufite icyo akora yegere ubuyobozi yegere abakinnyi yegere
abayobozi batandukanye yegera abakozi ba Rayon Sports kugira ngo nibura dufatikanye turebe yuko ubushobozi bwakiyongera kugira ngo ekipi ibashe kugira ngo ibone umusaruro uyu mwaka nuko twabikoze dushyigikira ekipi mu bijyanye no gukanda karakanyenyeri ubwo twabitabazaga mu buryo bwo kugira ngo dushake prime y'abakinnyi barabikoraga so nezera yuko nidukomeza no mu gikombe cy'amahoro tugakomeza gushimira abakinnyi uko bitwaye neza bituma nibura nabo bumva ko bashyigikiwe akazi bari gukorera mu kibuga icyuya bari kubira nibura gifite igisubizo cyacyo buri mukunzi wa Real hari ntabyite ntitubyite byawe nibyo kuvugira kubusa nanga niho nshaka kugira ngo mbunditse rwose ntagire umukunzi uvugira kubusa njya mbona message z'abantu banyandikira turababaye turababaye nyamara wajya kumureba ukabona habe n'igiceri muri systeme ntunamubonamo turi kwiga uburyo babafana nabo bo hasi bo mu nzego zo hasi ndi kuvuga babafana ngira ngo umunsi yashize mwumvise ko Rayon Sports twatangije icyo nakwita nka projet yo kuvuga ngo itsinda ry'umureyo ku rwego rwo kugagari turashifuza nibura ko buri mureyo ku rwego rw'akagari agira icyo akora muri gahunda za Rayon Sports kugira ngo nibura na wa mufana mutoya utabashaga kugira icyo atanga kugira ngo kigere kuri ekipi kizajya gica hariya ku rwego rw'akagari kugira ngo tubashe kureba ko nibura amikuru ya ekipe yazamuka ikaba ekipe ijya ku ruhando mpuzamahanga irwanira ibikombe irwanira abakinnyi beza ariko twebwe abafana twabigize muri ari kuko nemera ko turi dufite abafana benshi iyo ugiye kureba nibura ubu ngubu hafi mu tugari 2,140 tugize igihugu 140 tugize igihugu nibura akagari gafite abaturage benshi n'abake kuri statistique ku byo merukaga kureba nibura gafite abantu 11 mu baturage 11 nibaza ko tutaburamo abareyo n'igihumbi cyangwa 2,000 abafite ubushake nibura so nibaza ko buri umwe wese abashije kugira ikintu akora niyo mibare hari ikintu byatanga hari icyo byahindura ku buzima bwa Rayon hari icyo byatanga kuri ejo hazaza y'ikipe ya Rayon Sports kuko nubwo ibyo byose biba ugasanga turarwanira igikombe cya championnat n'icy'amahoro ariko biba ari ibintu bivunanya bisaba ubushobozi wareba n'amikoro bisaba ugasanga ntabwo bihura so birasaba za mbaraga za wa mufana buri umwe wese abari kugira icyo akora yaba icyo giceri cy'ijana yabyo biceri 200 yaba umuhinzi yaba umworozi umuntu uwaho ngaho udatunzwe n'akazi ka buri munsi ariko akaba afite ikintu ashobora kuba yagenera Rayon Sports kuvuga cya giceri donc ibaze ko tugari twose hari tugize ikintu dukora hari icyo tuza guhindura hari icyo tuza guhindura ku buzima bwa Rayon nibura turebe yuko dushobora kuba twagira n'abakinnyi barenze urwego dufite kuko dufite abakinnyi yego beza ntabwo ari babi ariko none tubashe no kubagumana abenshi babasoza amasezerano abenshi tuba dukeneye abandi bari ku rwego ruri hejuru birashoboka ko dushobora kuzabona abakinnyi beza nidukora iki kintu tukumva ko buri mukunzi wa Rayon Sports agomba kubigiramo uruhare kugira ngo ekipe ibeho inagire nabo bakinnyi beza bifuza birababaje kubona hari umuntu ukunzi wa Rayon Sports uri ahantu mu ntara arirwa mvuge wenda navuga nko kwitotomba ariko wenda nkoresha iyo mvugo sinzi ntabwo nta nubwo atari nziza ugasanga aritotomba cyangwa se ntabwo yishimiye umusaruro w'ikipe ariko mu gikundi nta ruhare abigiramo ari nako kanyenyeri ntagatanga na fan club ntayibamo no kureba match ntayirebye ukibaza rero ntabwo ndi kubagaya wenda bwari uburyo bari batarabona bwo kugira ngo nabo babashe kugira uburyo bashyikirize ikipe ariko hari uburyo twabashyiriyeho bwa kanyenyeri 72 ukinjiramo iyo umaze kwinjiramo bagusaba intara ukayinjiramo akanyenyeri 72 akanyenyeri 10 uyo winjiyemo bakwereka intara wamara kureba intara ukinjiramo ukareba umurenge ukemeza umurenge ugakomeza ku rwego rw'akagari ukakomeza ukareba itsinda ku buryo umuyobozi azajya amenya ngo umuyobozi w'itsinda uyu munsi none dufite nibura muri buri kagari umuyobozi w'itsinda twigamba ko turi kimwe cya kabiri cy'abatuye igihugu urumva rero uwo mubare wajya kureba umusaruro wabo muri rusange ntabwo uhura n'ibyo tugira nitubasha kumvikana tukabasha kugendana tukabasha kwitabira ibyo bikorwa bya ekipu umunsi ku wundi Rayon Sports twifuza urwo rwego twifuza rw'abakinnyi ibyo bikombe twifuza byose cyarimwe guhera umwaka utaha birashoboka so nahacu rero abareye kugira ngo nibura turebe yuko umwaka utaha bishoboka yuko noneho dushobora kubaka ekipe ikomeye irenze iyi ngiyi twari dufite ishobora guhatana
cyangwa dufite urugero rwiza rw'abaturanyi Simba na Yanga ndetse na Vipers zimaze